Gusohoka muri iyo V8, nasohotse nambayemo karuvati, nambaye n'ishati, ndasohoka nkuramo inkweto, ndimo ndasohoka muri kaburimbo. Aho mugiye gukinira? Aho tugiye gukinira. Nawe aribaza se umupeti w'inyamirambo waje muri V8 akaba akuyemo imyenda? Nkuramo, nsiga nambaye ka kantu, mpita ntarasa umuhanda wose. Baribaza muri amatipe ataye piyesi, ati abantu b'inyamirambo ni kuriya zisimbuka, buriya zirasimbutse, ataye V8 mu muhanda gute? Agiye kwambara ubusa. Agiye kwambara ubusa. Rero naciye ahantu bavuga ngo nubwo yaje muri V8 ariko atashye yambaye ikariso. Kugira ngo ukore role nk'izo ngizo, role yo kwambara ubusa, role ushobora kuvunika urutugu nk'uko byagenze, muri icyo gihe baguha amafaranga menshi ariko yisumbuye kuyo baguhaga, kuko uba urumva uritanze. Icyo gihe mbona ku rutugu nta n'atanu natahanye. Nari mbikunze, yari groupe y'abantu bacu, twe twanakoteje ye. Yeah, kugira ngo usohore filime. Icyo gihe rero no kwa muganga ninjye wivuje. Amafaranga yawe? Yanjye. Noneho.